jewe akozwe protegene muzo kumva icyo amategeko ategeka abasinjiranwe neme na gatako we mukandashimye dative umbera umugore tukazabana uko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda ateganya. Ni mu muhango wo gusezeranya akuzwe Yezu Protegene na Mukandayishimiye Dative bombi bakora akazi k'ubwarimu muri uyu murenge wa Shangacho mu karere ka Gicumbi. Ni ibirori byatangiye saa 3:45 kuri uyu wa kane mu nzu y'urubyiruko rwo muri uyu murenge wa Shangacho. Tuzabyara abana bangana iki? Uko ubyaye umwana akaba ari nako umuteganyirize. Uko umutse mu mutse umwana ukamuvuga ngo utumutse bitatumbuye. Byaze bikumutse. Ibikibazo kuri bo ndetse no kuri sosiyete nyarwanda yose aho usanga nk'abana bashobora kugenda bakabana rero gushinga umuryango ni umushinga mwiza cyane igihugu cyaba gishyigikiye kuko ugiye kubaka igihugu ariko utekereza ku bana muzabyara ni ikintu gikomeye cyane mugomba kuzirikana mu buzima bwanyu bwose mukabyemeranyaho mukabiganiraho bikaba ibanga byanyu muziranyeho kikaba ikita rusange muriraho abana muzabyara ibatunga amashuri baziga uko bazabaho kose kugira ngo bazabe igisubizo ku gihugu ntibazabe ikibazo ku gihugu hari abana bavutse ubu ngubu ariko wareba uko babayeho ugasanga babaye ikibazo ku gihugu twifuza rero ko abana muzabyara muzaba byose bakwiriye kugira ngo bazabashe kuba igisubizo ku gihugu ndetse no ku gisubizo babe n'igisubizo ku bwanyu niba ubwanyu bajya babafasha bajya babunganira bajye ndetse banabashimisha nimubana muvuge muti kuko twaribyaye kandi twabyaye abana beza rero icyo ngicyo ni ikintu cyiza cyane ko iyo ubyaye neza ukarera neza usaza neza abana bagutakisha neza ukaba ufite umuryango koko ukumva no mu mvune zawe wagize zose ntabwo ibyo ngibyo rero ni ikintu gikomeye cyane mba mugomba kuzirikana hanyuma iri tegeko mba mugiye gusohoza ryo kubana iyo baje gusezerana imbere y'amategeko mugakora byose bisabwa bibahesha uburenganzira bwo kubana ndetse no gushinga umuryango ndemyabuzima ku buryo mba mufite koko ubuzima hari iwanyu mu rugo uretse no kuba muzabyara n'uhageze wundi wese akabona harimo ubuzima akabona n'aho kwifuzwa ibyo ngibyo nibyo mugomba gushyira mu igenamigambi ryanyu ku buryo muvuga muti twifuza kubaka urugo nk'uko bikunze kuvugwa mukarushanya nk'ijuru ritoya havuga muti twifuza kubaka urugo rufite amahoro rufite umutekano rufite ituze umuntu wese azajya ageramo akarwifuza ndetse rwa rugo ruzaba intangarugero aho muzaba mutuye kandi ibyo ngibyo biri hagati yanyu biri mu biganza byanyu icyo bisobanura iyo mushinze umuryango ndemyabuzima bikagenda mwumvikana ndetse umwe agatega amatwi mugenzi we icyo mudahuriyeho mugashaka ikita rusange mukicara hariya mu gikari mukagicota mukagishakira mu mwiza icyo gihe urwo rwanyu ruba rwiza cyane ndetse n'abandi bakarwifuza ibyo tubifuriza rero mubishyire muri gahunda zanyu ndetse mubwire ibyanyu kugira ngo muzashinge umuryango kuko ndemyabuzima abantu
bose bazabasha kwifuza. Rero iyo iyo musezeranye imbere y'amategeko nkuko mureba ikirangantego cy'igihugu bendera mukatugezaho indahiro zanyu n'imbere y'imiryango mwamwiyemeje kubana. Ubundi mu itegeko bavuga ko iyo musoza amezi 12 musezeranye imbere y'amategeko hanyuma akagira impamvu ituma mutabana icyo gihe umuntu washyingiranywe abafite uburenganzira bwo gusaba ubutane. Icyo bishatse gusobanura ni ukuvuga ngo niba musezeranye imbere y'amategeko mukwiye kwihutisha n'izindi gahunda niba ari iz'urusengero niba ari izo ku babyeyi hanyuma mukazivana mu nzira kuko icyo mwasinye icyo mwarahiriye imbere y'amategeko mukagisoza kugira ngo mushingeho kuko wa muryango ndengamuzima ukwiye kwifuzwa n'abantu bose. Icyo ngicyo rero ni ingenzi cyane kuko si byiza kuranzika umushinga ufite ubushobozi kandi kubana si ubushobozi bundi ahubwo kibara cyane kigira imbaraga cyane ni uko mwebwe ubwanyu mubigira mubyumva kimwe kandi ukaba mubihuje mwese icyifuzo cyo kubana. Ibyo rero ni ingenzi kuzirikana nk'uko nabivuga bamwe babanje umushinga w'urukundo protegene agahitamo dative mu bandi bakobwa bose uko abigenjeje kikagira ababyeyi bakabimenya inshuti zikabimenya mu munsi n'umuyobozi nabwo banabimenya umushinga uba udatunguranye. Rero niyo mpamvu bamugomba kuwusigasira kuko ni umushinga ukomeye aramufasha. Rero aho niho twahereye mwahereyeho mukabaza mugatabara mukabaza mu ngingo ya mbere mugafashanya kandi mukemeza kuvugana mu cyaro. Rero ku bikenura mu rugo mukora byose bishoboka murabona ko imiryango iba yabaherekeje umunsi n'ubundi bizakomeza kubagira inama ku buryo ushaka ibitunguro bihagije abone umwuka mwiza hariya mu rugo n'umwana uzavukira hariya mu rugo akazaba kuko uwavuga ati nagize umugisha wo kuvukira izo mwese iyo ngiye aba ari impano ikomeye cyane. Ahandi hantu muzarebera agaciro k'icyo ngicyo mvuga muzarebe ko ku rugo rwo utabaye mwiza umwana ahora afite ikibazo mu buzima bwe bwose aho avuga ati nahemukiwe na data nahemukiwe na mama kandi icyo ngicyo kiba cyarabaye gikomeye kiba cyarabaye ikibazo gikomeye cyane nk'uko uwo mwana uzavuga gutyo kuko ntabwo ashobora kubyibagirwa kuko yazamutse abona ababyeyi batabanye neza yazamutse abona ubukene mu rugo iwabo kimutumira ikibazo gikomeye ariko iyo akuze akabona mu rugo harimo umwuka mwiza akabona ababyeyi barahuza akabona ababyeyi barasabana baraseka ndetse akabona abashyitsi baragana urugo akabona niyo yabona ikibazo hanze aravuga ati iwacu ni amahoro iwacu ni umutuzo. Icyo ngicyo rero ni icyo tubivugira ko umushinga ukomeye mugomba gutegura kandi mukamenya yuko mwese mugomba gufashanya kuko ntabwo muzashobora byose ariko icyo utashoboye wenda nk'umugore umugabo azagishobora icyo utasobanukiwe nk'umugabo umugore yakugira inama. Aho rero mu kuzuzanya mu gufashanya niho uzasanga urugo rwanyu rugiye imbaraga rugakomera ndetse ukifuzwa. Rero muzabiharanire kandi ahangaha itegeko rirabishimangira cyane ko mugomba gushaka byose bitunga urugo ku buryo mu rugo rwanyu rugakomera hanyuma n'ikindi kandi mukamenya ko urugo ruyoborwa nk'uko nabibabwiye nk'uko muzi inzego za leta ziyoborwa umudugudu akagari kuzamura kujya no hejuru n'urugo ni urwego rukomeye cyane buriya usaba ubuyobozi. Mu itegeko rero urugo ruyoborwa n'umugabo n'umugore kandi bakaba banganya uburenganzira ndetse mukanahanganya n'inshingano ni ukuvuga ngo bitandukanye na kera umugabo yagara umutwe w'urugo hanyuma umugore agasabwa kugira ngo yumve
ariko uyu munsi uko itegeko ry'ubwuzuzanye n'uburinganire ribiteganya baba mugomba kwicara hamwe mugahuza inama mukavuga muti tuyobore gute iki gikorwa ese turaguha ikibanza cyangwa tujye gukodesha ukabyumvikanaho ese turagurisha ihene cyangwa se turabyihorera kuriya ukabyumvikanaho ubwo buzima bwose mukabusangira nibwo mugira imbaraga naho iyo yari umugabo ufata icyemezo gusa hari igihe usanga umugore avunika ariko ubu cyarakemutse uburenganzira burabunganye inshingano burazinganye akaba ariyo mpamvu mwese muba mugomba gusangira ubuzima kugira ngo mufatanye ni ibirori byitabiriwe n'abantu ngerere mu gihe ibyemezo by'inama y'abaminisitiri yateranye tariki 18 yari yanzuye ko abazajya bitabira umuhango wo gusezerana ari 15 ahangaho abitabiriye ibi birori bari batandatu nyuma yo gusezeranya aba bageni twabegereye tuganira nabo bashimangira ko kubera iki cyorezo cya COVID-19 bo bagiye guhita babana nk'umugore n'umugabo ndetse banagira inama abandi bashobora gusubika ubukwe bitwaje iki cyorezo cya coronavirus bo navuga ko isezerano burajya mbere y'ingenzi ni rya babiri ikindi ni nko gutanga ubuhamya cyangwa kubwira abantu bakaba hari bakabihamya bagataha ubwo bukwe ariko buriya icya mbere ni icyacu twembe niyo mpamvu navuga ko hari undi muhango tugiye gutegereza gusa na insengero zikomorerwa sakiriza zigafungura iyo gahunda nayo turayifite ariko umugiye kubana nk'umugore n'umugabo cyane rwose umutima ndanezerewe cyane kuko mbonye umugabo cyo cyambere ku rundi ruhande nkaba mbabayeho gato kuko nifuje kwambara ikanzu y'umweru nkaba mubonye ntayo nambaye ariko nizera ko byose iyo Imana ibirimo birashoboka umwana w'umukobwa ntekereza ko icyo namubwira icy'ingenzi ni urukundo iyo mwebwe babiri mu byumba kandi mufite n'icyo mushaka kuri mwe ntabwo tureba ngo abandi baratubwira ngo iki ahubwo mwe murabanza murebe babiri murabyumva mute ubushobozi murabufite ntabwo ubundi bwo mugafata icyemezo iyo mwe babiri mu byumba kimwe ntekereza ko byose nta kibazo ubutumwa murakoze cyane ubutumwa nabaha simpamya ko hari umuntu usubitse ibirori wenda kubwa impamvu z'abandi bantu ibyo bamubwiye ashobora kuba yarabonye iki cyorezo kijemo akaba avuga ati wenda reka ntegereze wenda mu mpera z'umwaka hari aho bizabigana ndebe wenda akaba ati nyuma y'icyo gihe ubwo nanjye hari ukuntu mbipanga ariko icyo nababwira iyo hari urukundo hari urukundo n'umubano ngo Imana ibihari kuko isezerano rihera hagati y'ababiri Bwitare Lambert umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Shangasha avuga ko nyuma yo gusezeranya aba bageni nta wemerewe gukora ibirori nk'uko amategeko abiteganya amabwiriza dufite ni uko iyo tumaje gusezeranya abantu barataha ushaka kugira icyanywa hari ibinyobwa bigurwa bigatwarwa ushaka kugura fantara itwara akayijyana ushaka kugura icupa rindi se niba ari primus yatwara akayijyana ariko kwicara hamwe ntabwo byemewe kuko tubare turafunze mu yandi magambo rero igishoboka ni uko umuntu yaguha ikinyobwa akagitwara nk'aba bageni bakagenda bakakira bano bataha ibirori cyangwa bwo birabujijwe mu byo kuri kwakira nabyo ntabwo byemewe ntabwo byemewe kuko turacyari mu gihe cyo kwirinda kandi kwirinda turimo turabone umusaruro mu kuvamo kuba igihugu cyacu nibura cyaratakaje umuntu umwe ni uko habayeho imbaraga nyinshi cyane ubu rero nta muntu utabyumva kuko iyo twumva ko muri Amerika bamaze gupfusha abantu 110,000 mu Rwanda akaba ari umwe gusa tubona ko ntawe utakwihangana kubera ko kutihangana havamo urupfu abari baherekeje abo bageni inyuma yo kwakira izi ndahiro zabo no kubasinyira buri wese yahise acukwe aritahira mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya coronavirus BTN TV mu murenge wa Shangasha mu karere ka Gicumbi mu majyaruguru y'u Rwanda ndi Ndahiro Valence Papa.